Okay, nta kundi, dutangiye rero. Dutangiranye n'abasore rero bari barimo bamanuka berekeza aho undi aherereye. Kumbe bari barimo bagambana, ntabwo tuzi ibintu bari barimo bagambana. Bashobora kuba barimo bagambana ibintu bijyanye no kwiba, kuko urabona ni ibisambo birimo birahana amacesi. Ho reka turore biraza kuza guherera hehe. Bakomeza kugambana kuko ngo uyu mubosi yashakaga kuba ngo yatuma yabereka ukuntu ngo bashaka kuba bakiba igare ry'umuturanyi. Rero akomeza kuba yatsembatsemba. Ese biraza kuza guhera iri gare bararyiba se? Komeza gukanda subscribe buke no kuba wakora ku nzugira rero ku gasobanuyefilms.com. Ati rero yakomeje kubabaza ati: "Rero umuturanyi rero turatuye, mwahepfo, mwebwe mugende mukore akazi neza mwitonze." Ako kanya rero tukigaruka rero kuri nyiri gare, rero yari yibereye kuri chat. Oho, biraza kuza guherera hehe? Reka turore. Ese bino bintu biraza kuza kugenda gute rero? Mu gihe rero yakomeje kwivugisha cyane rero, avuga yuko ko yubatse imipango n'ibikorwa byiza cyane rero, kandi ngo akaba afite igare ryiza. Oho, tizama sinema, ibintu biraherera hehe? Reka tuze kuza kureba aho biherera. We, ibintu birakomeye, urugamba rurakomeye. Kumbe yahamagaye umwana we, umwana we araza, ariko nyine ntabwo yitabaga mu kinyabupfura, ko ngagira ni ikibandi gikomeye cyane, ni ikibandi gikomeye cyane, ariko cyakomeje kumwireguraho cyane kubera ko ari umwana we. Kumbe yamukinduye igishyi. Reka turebe. Amukinduye igishyi ati: "Wa mwana we, ntukamenyere wowe, nta mwana usya aravoma, nta mwana usya aravoma, nta mwana wihagarika ku kabari." Rero bakomeza kuganira cyane. Rero mu kuganira rero baganiriye byinshi cyane byimbitse. Rero avuga yuko ko nyine amubwira koko igare ryiza cyane: "Genda unzanire igare ryanjye, urishyire aha ngaha, ubanze uricapurishe." Kumbe barakwereka abajura nabo, dore ngabo ukuntu bamanuka. Ho baramanuka we, dore abajura bakomeza kumanuka. Kumbe bagenda banaganira gake gake, bakomeje kubona igare barimo baricafurisha. Biraza kuza guherera hehe? Ngabo ukuntu bameze, barimo bararibarira, undi nawe ari kuryoza avuga ati: "Igare ryanjye rirasa neza." Tugarutse hano hirya, tukagaruka kuri uru ruhande, ati barimo baragambana, ati: "Rigari tugomba kuryiba, ni ryiza cyane." Ho reka tuze turebe biraza kuza guherera he. Ese baraza kuza kubafata? Nibyo dutegereje kureba. Rero undi nawe akomeza avuga ati: "Rihanagure neza, ariko ntabwo ndi kubyizera neza, banza ujye gufata injerekani ujye kuvoma kugira ngo iri gare rize kuza gusa neza." Ehe, alright, ese biraza kuza guherera he? Turore. Komeza gukanda subscribe kuri Gasoro Films kugira ngo ujye ubasha kubabona filime nyinshi cyane zigiye zitandukanye zibasabira hirya no hino. Umubosi yinjira mu nzu ariko asiga igare hanze. Kumbe mu kugera mu nzu yatangiye gutekereza, akavuga ati: "Ubu ngubu igare ryanjye ntabwo babasha kuryiba," ati: "Nze nze mbagwe gitumo." Kumbe dore abajura nabo ukuntu baza, dore ngabo barigezeho, batangiye kubona ngo igare ni ryiza cyane. Kumbe bakibara kuri tero yahise abafata. Hoho, ibijura birafashwe. Kumbe mu gufatwa rero biraza kuza guherera hehe? Kumbe ngo abajura ngo ufashe nde? Reka turere biraza kuza guherera hehe. Arabafasha ati: "Muze mwikire hano hasi, nta soni." Rero mu guhagarara rero, kumbe n'ipfundira nazo batangiye kuzirya. Reka turebe biraza kuza guherera hehe. Komeza gukanda subscribe buke nuko wakora kunzogera kugira ngo ujye ubasha kuba wabona filime nk'izi ngizi. Igare bari ariko ndabona batarijyanye we, biraza kuza guhera hehe? Mama we, agafilime kumbe kararyoshye, agafilime kararyoshye. Mukomeza kugakora share ku bantu bose kugira ngo kabagereho. Rero yahise afata bo babajura bose. Mu kubafata rero yahise abajyana, rero abagiye kwerekana umuntu batumye igare. Kumbe arabazamukana, agenda bashwetse we. Biraherera he? Hoho, baragenda ariko igare arisize ahangaha. Biraza kuza guherera he? Baragiye, kumbe bose abatumye igare dore ngo yanga ari kwitoto, batabona atumye igare ko batarimo kuza. Bimeze bite ese ubundi? Noneho bakimara kujya ati: "Dore ngo wadutumye igare." Kumbe bose yahise yumirwa. Bose yabonye yuko ko nyine igare barijyanye, aratuza. Ese biraza kuza guherera hehe? Katurebe ibyo ari byo. Mukomeze gukanda subscribe, mukomeze kugira ibihe byiza ku gasobanuye kacu. Bye bye, turabakunda cyane.